Imana ni igitangaza. Iyo yaguhaye umwuka wo guhumeka bugacya mu gitondo, uzi ikintu ikora cya mbere? Izi gutega inkoko. Yagira icyo bivuze kuramutse, icyo bivuze murumvishije. Apana ngo wariye, apana wariye, apana wasubije, kuko gusa uramutse ubwenge bukiri ku gihe, ubibuze wiki niko Imana igihe. Haleluya. Haleluya. Nicyo gituma woba urwaye, woba urembesheje, woba wapfushije, tugomba gushima Imana mu bibi no mu byiza. Tukiri mu isi, tugihumeka, uko waba waramutse kose, Imana zigutega inkoko ngo bigire icyo bivuzeho. Igikomeye yakoze si ikigaragara, igikomeye ni ikitagaragara. Icyatumye circulation y'amaraso yawe ikiri nzima, bigakunda ukaba utekereza neza, bigakunda umwuka ukaba ukihumeka, bigakunda ukaba ukihawishereza, bigakunda uko ukaguterera, bigakunda ubu ukaguterera, nubwo runaka wanyu umwuka wavuyemo, ariko wowe ko birakunda kandi nawe ntiwabyikoreye. Iyakoze ibyo ukeneye ikintu ngicyo bivuga. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukamubwira ni mu kuri kandi mu mwuka, ntabwo ari mu mubiri. Ntibisaba ngo mube mwariye, ntibisaba ngo mube mwarubakishije cyangwa mwarubatse, ntibisaba ngo mube mukiri mukwira umwanya. Nubwo muba muri imfubyi zitagira agasobanuko, namwe Imana ibateyeho praise and worship. Namwe Imana ikeneye ko mwishima kandi mukayihimbaza. Tukaza kuyihimbaza no guhabura ibizima, uyibare ntusige n'umwe. Nubwo runaka yapfuye, ariko wowe uracyahari. Baratangira kuri icyo ngicyo. Wowe ukivukiraho umwuga, tangira kuri icyo uhanuye, uyibare ntusige n'umwe. Mama wawe yarapfuye, ariko wowe urahari. Icyo rero umwana wawe wundi nawe arahari, umukuru yarapfuye ariko umuto yarahari. Shima icyo ngicyo, si wowe kunyara gusa. Izo mpamvu zingana gutyo zose zitwemerera kugira ngo dushime ibyo Imana yakoze bizima. Nitubona tuyigeze imbere, tuyiramye bidahuye n'ibyo yaduhaye, tuyiramye bidahuye n'ibyo dufite, tuyihamye terekine.